Zaratse nyine ubwo se n'ubu bibone Zaratse Inkizatse Inkizatse Umve byarakomeye sinzi ngo ndakibona ne buri wese ntago yakibona neza kuko biragoranye ahubwo ikizima nuko tugomba kwiyakira tugategereza nyine iwenda yuko guma mu rugo yarangira bintu bishobora kugenda neza abanyeshuri basubiye ku ishuri natwe dusubiye mu kazi birumvikana kuri ubu ahubwo abakobwa bose n'ubundi bamajije kuba abagore kuko niba umukobwa ashobora kuba aryamanye n'abo basore batanu muri abo batanu ashobora kuba yenda nago nako byoroshye mwabo batanu nago yazashakamo umugabo umwe ngo bishoboka ahubwo ashobora no gushaka umwe muri abo batanu muteresetu Yes, amahoro y'Imana mwe mwese mu gukurikira BTM TV ngushimire wamaze gukanda subscribe utarayikanda niko kanyekeza ko kugira ngo uyikande babasha kubona ibiganiro n'amakuru tubagezaho mu buryo butandukanye rikamba suze mwebwe muri mu mujyi wa Kigali mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu abari muri diaspora ku migabane itandukanye utarakanda subscribe ubuke uyikande so icyorezo cya COVID-19 tariki 14 z'ukwezi kwa gatatu nibwo umurwayi wa mbere yabonetse hano muri Kigali habaho ngombwa ko habaho gahunda ya guma mu rugo amashuri arafungwa ndetse n'ibindi bikorwa birahagarara still now amashuri aracyafunze biteganyijwe ko ashobora kuzafungurwa mu kwezi kwa 9 nabwo birakekwa nta kirabihamya niyo mpamvu twavuye muri studio cyase tuva mu bigo tugezenguruka mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali kugira ngo tugane na bamwe mu bana b'abakobwa bara abanyeshuri abandi bakoraga imirimo itandukanye ariko baravuga ko ubwo amashuri azabafunguye abazasubira ku ishuri ari ngerere impamvu zibi ngo nuko barimo guhura n'ibishuko byinshi bagahura n'aba barimo kubasambanya bamwe bamaze gutwara inda ndetse bamwe ntibanatinya kuvuga bati abakobwa bose kuri ubu bamaze kuba abagore abandi bati zaratwakanye bana natwe mu kiganiro Ya impamvu mbona nyine itera kenshi kuba abakobwa muri rusange cyangwa se urubyiruko muri rusange uri gutwara amada murabona yuko amashuri yarahagaze so nta hantu abantu benshi bakijya birirwa mu rugo rero kugushuka wiriwe mu rugo cyangwa se nta kintu uri gukora kikugira business ibintu byoroshye kuko nta nubwo ari ku kibazo cy'abanyeshuri gusa n'urubyiruko muri rusange nk'abantu bakoraga menshi murabizi arabatari gukora rero ibyo nibyo byatuma cyane amada yiyongera kuko nimba narakoraga nkaba narimo gukora nimba narabaga busy kubera akazi nkora nkaba narimo kugakora kunjuka biroroshye cyane kuko mba ndaho mfite umwanya nta kintu ndimo gukora kimungije ku banyeshuri rero nabo babaga bari mu mashuri benshi nabo bahura n'ibishuko kandi murabizi ibintu nyine sumvuge gute ibintu by'ibishuko byinshi nyine ku bakobwa birahari abagabo abasore rero nimba umunyeshuri yarabaga ari ku ishuri adahora n'ibyo bishuko akaba kuri ubu ngubirwa muri karitsiye nta kintu afite cyo gukora guhura nabyo ni ibintu byoroshye cyane ya icyo mbona cyakorwa cyane nyine bo nago navuga ngo ababyeyi ngo nibo bazarinda abana babo kuko nta nubwo banabishobora ni ibintu biba bigoye cyane ahubwo abana cyangwa se urubyiruko twebwe nitwe tugomba kumenya icyatugirira akamaro tukiyitaho tukirinda nyine ibyo bishuko nubwo bitanago biba byoroshye ariko nyine twagerageza yaba njye yaba bagenzi banjye twakirinda kandi tukabishobora ese babashukisha iki abo reba nk'ubu nkanjye narokoraga so ntago ndimo gukora rero kuba banshuka ni ibintu byoroshye cyane nimba nari mu kazi wenda mba n'amavumo cyangwa se geto kuba ataza akavumo kunshuka biroroshye cyane ariko niste nk'ubu amafaranga ubundi nicyo kintu cya mbere bagushukisha nicyo kintu ubundi amafaranga nicyo kintu cya mbere cyaguya bagushukisha none ubona hakorwa iki nkawe warakoraga abandi bari abanyeshuri uravuga uti amafaranga nicyo gishuko kirimo kuza hakorwa iki kugira ngo ibyo bihagarare ubwo bidahagaze ubona bizagira izihe ngaruka yaba kuri mwe n'igihugu muri rusange nyine nta kindi cyakorwa kuko kenshi ibiganiro turabyumva ku maradiyo hehe hose bitubwira yuko nyine tugomba kwirinda ibishuko ariko nubwo tubyumva kenshi ntago bituma tudahura nabyo cyangwa ngo banadushuke kuko
nubwo ibiganiro byatanze ahubwo urubyiruko twebweho nitwe tugomba kwirinda kuko utirinze na wakurinda nyakyoza ko niyo umubyeyi yakirwa gucunze gute n'undi yanda wayitwara bagushikiye ku ruhande ahubwo nitwe tugomba kwirinda n'ababyeyi nabo nyine ntago byo yuko bagomba kudukebura bakatugira inama ariko twebweho nitwe tugomba kwirinda kurusha ibindi byose Ku ruhande rwawe iki kibazo uragibona nk'icyoroshye ni ikibazo kibahangayikishije birameze bite Of course ni ikibazo gihangayikishije kuko kinahangayikishije cyane kuko iyo uri nk'umukobwa w'umwangavu ugatwara inda fici yahita yangirika byinshi birawundi ni nk'aho nyine uhita uhindura life nimba ufite ejo heza ahita yangirika so ni ikibazo cyane ni ikibazo ubona uruhare rw'ubuyobozi rwa buruhe cyane ko muri mugani akazi kagaza uruhare rw'ubuyobozi ni uruhe icyo twabasaba urabona urubyiruko ni imbaraga z'igihugu turi urubyiruko rwinshi mu gihugu so badushakire rero nari nk'urubyiruko rwinshi ntago turangiza kwiga ntago tubona akazi badushakire imyuga myinshi badushakire ibintu biduhuza ku buryo nyine biduhe n'amafaranga kwa kugira ngo twirinde bya bishuko nta kindi mbona rwakora mbere wakoraga iki nari umunyeshuri mbere ya corona mbere ya corona nakoraga ibintu byinshi ariko bimwe byarahagaze ibindi naradodaga ndi n'umwateri ndi umukinnyi w'ibinamico ndi umuhanzi so ni ibintu byinshi ariko urumva kubera bino bintu bya corona nyine byarahagaze ariko abamafilimi n'amatiyatere ntabwo mwakagombye kuba murimo kubibyaza umusaruro mukina kuri iyi corona mwamagana ubwo busambanyi bukorerwa abo bana n'ibindi bishuko bihabwa abana b'abakobwa mwakagombye kuba ari wo mwanya mwiza murimo kubyaza umusaruro none impamvu mwahagaze ahubwo aribwo mwakagombye kuba muri kubyaza umusaruro impano yanyu ni iyihe impamvu uvuze ngo byarahagaze urabona ndakeka quarantine yatangiye mu kwezi kwa kabiri no kwa gatatu mu kwa gatatu urumva mu guhera mu kwezi kwa gatatu ntabwo twakoraga kwa gatatu kwa kane kwa gatanu kwa gatandatu rero n'iki gihe twari dutangiye wenda kwa karindwi nikiza kari bwo baturekuye rero ubu ngubu nibwo navuga ngo umuntu arabitangiye nabwo ntabwo byoroshye kubera yuko uko byagenda kose nubwo turimo kubikinaho ubona ko hari impinduka nyinshi zirimo nyine byasubiye inyuma kwa ntabwo kimeze nka mbere turagushimiye cyane harya amazina witwa nitwa Claire turagushimiye cyane Claire namwe murakoze zaratse nyine ubwo se n'ubu bibone zaratse inkizatse inkizatse umve byarakomeye sinzi ngo ndakibona ne buri wese ntago yakibona neza kuko biragoranye ahubwo ikizima ni uko tugomba kwiyakira tugategereza nyine wenda yuko guma mu rugo yarangira ibintu bishobora kugenda neza abanyeshuri basubiye ku ishuri natwe dusubiye mu kazi mbere wakoraga iki wowe nanjye ndi umutayeri ariko abatayeri barimo gukora bamwe bari gukora ariko twebwe aho twakoreraga harafunze wakoreraga he hano ku muteremuko muri ya minsi 15 ubona ubwo amashuri azaba afunguye umubare w'abana b'abakobwa bigaga hazasubirayo nk'abangaye ku ijana nzashobora hazasubirayo bake cyane kubera ko ubu ngubu bamwe muri bo ndakeka n'abatarabyara bari mu kubyara cyangwa se benda kubyara kuko byarakomeye guma mu rugo irasiga ikoze akazi none ababatera izo nda ni bandi ni bantu ki abadutera inda nyine ni abaturusha ikofi bafite ibyo baduha nyine natwe tukagira ibyo twigomba nk'umuntu ushobora kuza kugushuka ashobora nko kugushukisha amafaranga angahe umuntu wagushuka byaterwa n'ikibazo ufite ushobora kuba ufite nk'ikibazo gikeneye nk'ibyo 10,000 akaba yanagushikisha 5 uvuga ati wenda nshobora no kubona undi wampa ayo 5 cyane cyane biterwa n'ikibazo ufite muri make
bivuze ngo ikibazo cy'ubukene gituma n'abakobwa batari mu mwuga w'uburaya baramaze kugwa muri ibyo bishuko. Eh, birashoboka cyane. Icyo kibazo hakorwa iki ngo kivugutirwe umuti nyirizina? Ikintu cyakorwa nuko bashobora kureba nyine hanze hari urubyiruko rwinshi rudafite imikorere, bakareba nyine nka kuriya batanga bari gutanga niba nk'inkunga z'iki nabo bakabaha ibishoro bagakora, n'insura nawe hakorwa iki? Nose ko wadodaga nuka butari kudoda ngo wakora iki? Bona umushinga wakorwa ruhuye, wenda bangurije n'uduceri na duke cyangwa bakareba n'abandi gutyo imishinga yakorwa. Nshobora nko kuba ntekereza ati mbonye nk'ibihumbi ijana cyangwa 200 nshobora kuba najya nakora nk'akandi ka bizinesi, ariko ikibazo niba ndoda ku munsi nkakorera 1000 nshobora kwishyura inzu nkabika sengisa nkarya andi sengisa kugira ngo nzabone ay'ubukode, ariko niba nabonye ata icyo 1000 kitabonetse urumva n'ubukode nyine ni ikibazo, bikaba ibya bishuko bikaba ariho bihera. Ubona barimo gutera izinda aba bana b'abakobwa bafatirwa izihe ngamba? Okay, ingamba zafatwa nuko nk'umuntu wateye inda umwana ukiri mutoya uri munsi y'imyaka nka 18 bariko bajya bamufata nyine ba kuko uwo mwana bakiri mutoya cyane ntago yavuga ngo aramugira umugore kuko aba agifite mu mutwe hari hasi, ahubwo ikintu babafata babafashe bakajya babafunga se cyangwa bakumvikana bakabafasha nabyo byaba byiza kurushaho. Ese umutambeshye nimba umukobwa amaze kuryamana n'abasore 5-6 hari igihe kizagera ikaba yumva yafata umwanzuro wo gushaka umugabo umwe, cyangwa hari n'igihe kizagera ahubwo abasore babura abo bashaka kubera ko abakobwa bose bazaba bamaze kuba abagore? Birumvikana kuri ubu ahubwo abakobwa bose n'ubundi bamajije kuba abagore, kuko niba umukobwa ashobora kuba aryamanye n'abo basore 5 muri abo 5 ashobora kuba yenda nago nako byoroshye, mwabo 5 nago yazashakamo umugabo umwe ngo bishoboka, ahubwo ashobora no gushaka umwe muri abo 5 muterese tu. Ubwo rero urabyumva ko bose bamajije kuba abagore. Sawa, urakoze cyane, turagushimiye. Witwa? Tuyishimire Emeline, turagushimiye cyane. Yego. Nigaga mu wa gatatu hano cya hafi. Tubwire ku bijyanye n'imbogamizi abana b'abakobwa muri guhura nazo cyane cyane muri iyi minsi, ni izihe bihagaze bite kuba mutarimo kwiga murimo guhura n'ibihe bibazo? Watema twiga nk'ubu ngubu nka bino byo kuvuga ngo bavuze ngo tuzatwijya ku maradiyo abana b'abakobwa nkatwe twebwe nyine usanga nk'ubu ibyo bishuko bahura nabyo nk'abo b'abakobwa impamvu tubihura nabyo reba nk'ubu twabaga nk'abantu bigasogondera wasangaga yitara nka 10 ariko ubu ngubu usigaye gutya bagendagenda, ariko n'ababyeyi benshi cyane bahuye no kudakora ubu ngubu niyo umuntu akubwira atakira akiyo gihumbi duteke nubyangeje akakubwira ati uzaze mu rugo muhereze bibi nabwo muteke, ntabwo wabyanga kuko bitewe n'ukuntu muri no kuru n'ukuntu byagenze ababyeyi bacu ntibagikora, usigaye twirirwa twicaye mu rugo no kurya biba ari ingorane cyane, bikaba ngombwa ko n'uwo muntu agushutse gutyo maze n'iyo minsi ibiri utaryera avuga ati reka ngende, kandi bikarangira ntuvuga ngo arakujyana niyo akujyanye akubwira ko ntacyo muri bukore ariko yakugeze yahita agufata aragufata. Nuko n'izo mbogamizi zituma turahura nazo mu kutiga nakuno muvuga ngo kwigira ngo kungwa ku maradiyo ntago wabishobora, ntago turimo turabishobora, hari n'abadafite ibyo ngibyo by'amaradiyo cyangwa amateleviziyo, hari n'ababyeyi benshi cyane batabafite n'ayo matelefoni, rero ni ibibazo cyane ni ukudufasha. Wumva hakorwa iki kugira ngo kubasambanya guhagarare? Ikintu cyakorwa nka hano mu kagari twashatse umwanya bakazaza tukazaduhura nk'urubyiruko nk'abana b'abakobwa tukaganira tugahura n'abayobozi nyabo bayobozi bakatuganiriza
cyangwa kugoroba kabo bana b'abakobwa kakabaho tuganira he kandi kindi cyakaye mbona ko nundi urebye muri iki gihe cyo kuzasubira ku ishuri mbona abana b'abakobwa benshi batazasubira ku ishuri kubera bitewe n'ukuntu muri iki gihe usanga umukobwa umwana w'umukobwa tuvuga n'inshuti yanjye nabanzi nkambwira ati sehura hati tuzongera gusaba ku ishati ngiye nsiga nariboneye akazi nk'ubu hari umushuti wanjye usanga yaragiye gukora akazi k'ubukozi afite afite nk'imyaka 10 n'inga 15 urumva ni ikibazo gikomeye wowe ntawe ari wagushuka ngo agenda gusambanye oya bitewe n'ukuntu njye nago kubera nago njye nkunda kuba ndi hano nari nibereye mu cyaro ntabwo ndi imbere mu cyaro ntabwo nkunda kuba ndi hano n'ikibazo cyanjye nanabyariye no mu rugo nabyo mfite imyaka 16 ngo corona yatangiye wowe utakirimo no kwiga oya narigaga njye naramusigaga kuko yabaga ari hafi ubundi nize nigaga mbayo birangiye nyitwite nyita nza kubyara ndavuga ati reka nze nige na hano hafi nkasaba naha nkaza nkamwotsa ngo njye nkasubirayo ubona hakorwa iki kuri iki kibazo kugira ngo kivugutirwe umuti usibye utwo tugoroba tw'ababyeyi ababigira mu ruhare bwo ubona bafatirwa nk'ibihe bihano ibihano bafatirwa ni ukubafunga kuko nta kuntu nta kindi wabakorera abantu b'abagabo nk'uko wavuga ngo nta kindi gihano wabakorera cyo kubababarira fata umwana mutonya ntago nta kubababarira si ku ruhare rwanjye sinzi uko nabivuga wowe ntabwo ubona nk'ikibazo se ni ikibazo kuri buri wese kuko ubuno nta mwana w'umukobwa ukiri umukobwa bose babaye abagore kurenza twe twabyaye biterwa n'iki ubwo biterwa n'uko batakijya ku ishuri biterwa n'ibishuko biri hanze angana ukuntu umwana w'umukobwa azahura n'umuntu uzamuha amafaranga bibereye mu bushomeri kuko iki gihe turi muri ibi bihe bya korona nta mafaranga ariho nta kuntu azahura n'umugabo uzamuha ibyo bibiri ngo abure kubikorera icyo kibazo rero kibitera ubona hakorwa iki cyangwa se hafatwa izihe ngamba kugira ngo aba bashuka cyangwa se abatura mu bishuka abo bana b'abakobwa wumva bahanishwa iki babahanishwa iki wajya afatwa yajya ahanwa n'inzego z'ubuyobozi kuko twe ntacyo twabikoraho ubona ukuvuga ngo abana bose bari abanyeshuri mpamvu kwisha njyaba mbona bose twe tumeze kimwe nabo yaba umwana w'imyaka 15 yaba umwana w'imyaka 12 bose mbona turi kimwe yamaye ubona harya ngo birimo guterwa no kutiga benshi buri kiboko ipfa muri rusange cyane numva ijwi ridasohoka turi ku kibazo cy'abana b'abakobwa barimo guterwa ino ngo abakobwa bose bamaze kuba abagore amashuri nafungura nta mwana w'umukobwa uzajya mu kigo cy'ishuri kwiga kuko bose bamaze kugira bimeze bite hano ikibazo ntabwo ari uko amashuri afunze ahubwo ikibazo ni imyitwarire yabo ni ikibazo kiriho cyane cyose abakobwa ahubwo barashyushye cyane biterwa rero impamvu ibitera ni uko yaba atari ku bigo ibigo burya bifata abana b'abanyeshuri iyo bari ku ishuri nta hantu ubona bacikira ariko iyo bari iwabo uramamagana kuri telefone akaba yanaza kukureba mubashukisha iki se ko bashukwa nyine n'abasore twe buriya ntabwo ari uko bashukwa n'abasore ahubwo nibo bishuka ahubwo ntabwo wamushukisha iki se mbese amafaranga iwabo hari ujya kubikora niba ubundi bishoboye ubundi ni kamera aba yifitiye ahubwo aba yarabuze uburyo yacika ikiziriko nk'ubu batiga niho yacika ikiziriko abona umwanya wo gutembera hakorwa iki kuri iki kibazo ikibazo rero uko cyakorwa ni uko abana b'abanyeshuri basubira kwiga nta kindi